impamvu natoye mituelle c'est parce que kugira ngo dukoreshe abashe kwivuza mu buryo buri buri facile niyo mpamvu nafashe mituelle nagira ati reka supporting gahunda ya leta kugira ngo tugire icyo tugira reka sobanurire mu kimo bintu bijyanye na kibibiliya prophète abantu bazi igifaransa baraza kunyumva neza kuberanye ndu umuntu uvuga igifaransa cyane ariko ni kugerageza kuvuga mu kinyarwanda kugira ngo abanyarwanda bose babashe kunyumva prophète c'est celui qui donne la direction ati umu prophète ushobora kuvuga ngo ntameze neza mu mutwe nashobora kuba yasenga uyu muntu koko yabakorera imana ko tuzi ko umuntu atameze neza Genèse chapitre 1 son premier verset Genèse itangiriro chapter 1 igi imana yatangiye kurema isi n'ijuru imana nago yatangiye gusenga yatangiye kurema nago yatangiye gusenga urabona bizakunda n'imijugujugu uterwa n'abari muri na nakimwe se imijugujugu yahehe urabona reka cyane ariko urabona umuyaga nubwo umuyaga wakubita gute uko nyumva nubwo umuyaga yakubita gute nago ishobora gusenya inyanja C'est parce que kugira ngo dukoreshe abashe kwivuza mu buryo buri facile niyo mpamvu nafashe mituelle nagira ati reka supporting gahunda ya leta kugira ngo tugire icyo tugira yego uraza gukomeza kubasha kurwana ibijugujugu igufasha abatemera cyangwa abatumva kurwana iyi bijugujugu ntabwo ndi kurwana n'umuntu wari we wese Prophet Joshua ntabwo ari mu ntambara n'umuntu wari we wese Prophet Joshua ni umunyamahoro Prophet Joshua ni umunyarukundo umuntu wese uri kundwanya amenye ko ntabwo ndi mu ntambara nawe so ndi hano kugira ngo dufashanye kubera u Rwanda ni igihugu nyine nkunda ni igihugu nashatsemo ngakibyariramo abana so u Rwanda rwangiriye neza so ntabwo ndi hano kugira ngo ndwanye umunyarwanda cyangwa dusubizanye nawe amagambo amagambo mamaye yakuvuzweho nangaruka agize ku muryango wawe oya uba muri Amerika uri gukora akazi ke Prophet Joshua mu mukongomani wakunze u Rwanda uri gufasha abanyarwanda right hanyuma Prophet umuntu akibaza yego uri mukongomani wakunze u Rwanda akaba ari no mu Rwanda u Rwanda u Rwanda rwo rukwakira gute urubaye mute apari ubuzima bwa showbiz reality ubaye hute mu mukongomani uri mu Rwanda so icyo ni cyambere u Rwanda nyemerewe n'ubwene gihugu kubera narushatsemo ngarayira ku murenge wo kumuhima mu mujyi ngabyarira hano abana so mu Rwanda ndi wanje ng'umuturage usanzwe nyine so ngabyarira abana batatu so sinzi impamvu u Rwanda nago uri kundwanya nago navuga ko u Rwanda uri kundwanya na nakimwe meze neza ndi mu mahoro Prophet ku kiganiro twakoze waravuze ati nta muturage wemerewe gutuka perezida w'ikindi gihugu koko n'abandi wenda urabona nicyo nge nashatse kukubwira urabona icyo nakubwiraga umujinya urahubuka no mujinya tu ngavuga tu umuntu uri kubunuka rekaba sinanje mubwira aka kantu ariko ni samo mveze intention kubera abantu ndi gufashana gara bakongomani abantu ndi gufashana abanyarwanda so nango ndi hano kugira ngo ndwanye leta nyarwanda
ndi hano kugira ngo mfashe abanyarwanda kubiki yamfite umuntu ufikibaza ngo prophet intention yawe ni iyi harabavuga bati yatumwe na Illuminati binakora wenda no kwibonekeza abantu bavuga ko ni Illuminati muzababaze twari turi kumwe nabo igiye nagendaga muri Illuminati twarasangiye inzira ugasanga abantu nyine bari kuvuga ibihuha badafitiye nibimenyetso na kimwe utekereza iki kubahanze wenda bari hano mu Rwanda kubgawe uvuze ko ukunda umuziki nyarwanda ukunda nabahanze nyarwanda twitege ko mu wenda mu misiri imbere n'ubishize nigeze kubikubaza twabona prophet Joshua wenda avuga ati njewe uyu muhanzi mushize mu biganza byanjye ngiye kumusupportinga ku mafaranga yanjye arakora amaudio ku mafaranga yanjye arakora amavideo ku mafaranga yanjye ndamukorera promo ku mafaranga yanjye tube twabona umuhanzi uvuye mu biganza bya prophet Joshua avuga ati umuntu ngiye kumusupportinga noneho abe yaba umuhanzi urabona ikintu cyose kigira debut kigagira ni iherezo prophet aracari kutanje ushatse kugira iki Kigali ubanza kwanza ugaca gisenyi cyangwa ugaca cangu haro ndacari ku mupaka kandi ndi kuzamuka gake gake urabona bizakunda n'imijugujugu uterwa n'abari mu na nakimwe se imijugujugu yahehe urabona cyane ariko urabona umuyaga nubwo umuyaga wakubita gute uko nyumva nubwo umuyaga yakubita gute nago ishobora gusenya inyanja irahungabana ariko ntiyasenya nago yasenyuka akenshi titre ya prophet wari umu preacher umubwiriza prophet reka nsobanurire mu bintu bijyanye na kibibiliya prophet abantu bazi igifaransa baraza kunyumva neza kubera nyende umuntu uvuga igifaransa cyane ariko ndi kugerageza kuvuga mu kinyarwanda kugira ngo abanyarwanda bose babashe kunyumva prophet c'est celui qui donne la direction prophet c'est celui qui montre les futurs de quelqu'un amos gatatu karindwi biravuga ngo na kintu imana iza gikora itabanje guhishurira abagaragu babo babahanuzi bihishwa byayo so prophet Joshua nago naje gukompleta ministère prophétique kubera ministère prophétique yari gusuma ministère y'ubuhanuzi itagira ministère yo gutanga so naje gukompleta ministère y'ubuhanuzi nago ugomba gusa kubyiriza abantu Yesu wahuye nayo ahubwo ugomba no kugaragaza ibimenyetso ko uri ya Yesu koko mwahuye nayo abapasteri benshi so barabyiriza bagahanura ariko ibimenyetso kugaragaza ko bahuye na Yesu tukabibura so nima dusenga imana ya Abraham Isaka na Yakobo Abraham nago yarari umukene Isaka nago yarari umukene Jacob nago yarari umukene ariko ukabona umuntu ari kubyiriza imana wenyine imana idasanayo niyo mpamvu naje gukompleta ministère prophétique n'ubushobozi buke yamfite kugira ngo bwa buhanuzi ndi gutanga bubyirishinge umuntu ushidikanya ku mafaranga yawe naho ubujya komora ashobora kwibaza ngo ubundi muzima usanzwe mbere yuko tumenya prophet wakoraga iki cyangwa ukoreke amafaranga yanje naye amafaranga bwoko kikwanza nangaye umuntu uri kuvuga amafaranga uzengurutse hano amaduka ya miliyoni 10, 15 abanyarwanda benshi barazifite ndakeka yuko nago ndamenejuru ya 10 miliyoni na ari amafaranga nago bagomba kukwiba nago bagomba kubibazaho na cyane kubera na amafaranga asanzwe buri muntu wese ashobora gutunga mu mujyi wa Kigali yo nago yafite bo byaterwa ariko ari amahirwe no uzageraho prophet hari nibyinshi ndatukana no kumusozo dukora ikiganiro araho nakubwiye ati ndashaka ko dusenga cyangwa se dutangira ikiganiro dusenga urangije urambwira ati sinsenga nameze neza mu mubiri yego mbona abantu bagakase barimo baragahererekanya ku mbuga nkoranyambaga ati umuprofete ushobora kuvuga ngo ntameze neza mu mutwe nashobora kuba yasenga uyu muntu koko yabakorera imana ko tuzi ko umuntu atameze neza Genèse chapitre 1 son premier verset Genèse itangiriro chapter 1 igihe imana yatangiye kurema isi n'ijuru imana nago yatangiye gusenga yatangiye kurema nago yatangiye gusenga commencement ya bibiliya nago ari amasengesho so nago naje kuzana nago naje kwigisha abanyarwanda gusenga kubera imana yo nyine ni ijambo ijambo niyo nguru La parole donne la vie. Jean chapitre 1, son premier verset. Au commencement était la parole. La parole était Dieu. Cette parole s'est faite chair, elle est habitée parmi les hommes. So muitangi riro ni jambo. Genèse ni jambo. Ézéchiel ni jambo. Lévitique ni jambo. Chronique ni jambo. Apocalypse ni jambo. Nagara masengesho. Kubera na Satan nashobora gusenga. Okay. Abantu bashakibaza ngo umubano wawe na The Ben utangira ryari na bari yakuru twaje tukubona wagiye muri event zabo abantu utanga amafaranga menshi nabonye kimwe n'abantu bavuze ngo ukuntu watanga amafaranga kwa The Ben ngusa nawe unagahasa unagahaze ngo kujya utaje ngo amafaranga wenda ubawaye umuntu mu ntoki
byose dushaka ni numuco tu just nago twabitindaho ni naho nakuriye naho navutse ni kinyarwanda abantu bazi kinyarwanda bari kubona ko prophète nagazi kinyarwanda so ari umuco umuntu yaba yakuriyemo ukabona muri Nigeria Kinshasa no mu president wa Kongo arazimenase mu bukwe ugasanga bikinjira mu muco kongomani bikagenda bisakara niyo mpamvu nafasha amafaranga ngayina gas nagaru nagaru uburozi nagari gupinga leta nyarwanda numuco just the ben nwa musanzwe mu nziranye oya nakunatangiye gukurikira nibora the ben muri 2008-2009 so biciye mu nzira ya Nopuja igiye twahuye na Nopuja Nopuja akambira umutima mwiza ugira ndashaka guhuza n'umuntu na ufite umutima mwiza byibuze mumenyana igiye nagiye rero kureba the ben tugakundana gutya gusa ngavuga ati uyu muntu natangiye gukurikira indirimbo ze za kera ngakurikira Habibi narayikunze cyane ngavuga ati kubera iki nashobora kumushimira cyangwa kugaragaza ibimenyetso y'ibyishimo mu bukobwe ni nayo mpamvu nari kuye ziriya miliyoni ebyiri nabonye kuri kamera ari yakuruwe ari yakuru n'umukobwa nyine urukwidona umugore n'umukobwa nyine urukwino umugore nago nango mbizi so nge mubu mfata nk'umukobwa uri kwidona kandi uri gukora ibikobwa byiza niyo mpamvu nababyiye nge nago naje gupinga everything you munyarwanda ari gukora cyangwa ari kugaragaza nge naje gusupportinga buri umuntu wese uri kunyereka imbaraga nyeya afite ngamufasha kumuzamura cyangwa presence yanje ikongera umubare w'abantu yatumi niyo mpamvu ari yakuri yanumiye ngavuga ati nge prophète Joshua nshobora gusiba ngagenda nago nakagombaga kwitabira Zaria kubera nago ndi mu gihugu cy'u Bugande cyangwa nago ndi muri South Africa hano ndi mu Rwanda kandi nzayigumamo nagombaga gufasha umunyarwanda mwene wacu Asante sana. Oni njene tubazo nka tubiri wenda sibona wenda batangiye kare. Ubwo nashaka kubaza prophète Joshua mwaka wa 2024 utangiye n'izihe ntego. Ntego yanjye mfite muri 2024 ni gukomeza gufasha urubyiruko nyarwanda gukomeza gufasha talents nyarwanda gukomeza gufasha abantu batishoboye kugira ngo tugire icyo tubageza nakindi abatishoboye cyangwa abadafite ubushobozi ni benshi woshingira kuki prophète Joshua ari hano iyo umweretse volonté aguwa provision na gushobora kunsaba 30,000 kandi nango ndi kubona ko ufite 5,000 nyereka 5,000 umbyire ko mbuze 10,000 kugira ngo ngure kamera prophète Joshua araje arakongere ukagera kuri 15 kugira ngo ugire icyo wimarira yego niba ngufasha umuntu wifashije oya fasha umuntu ufite make nubwo waba ufite igiceri cy'ijana uri mu nzira nabwe ngo ufite nago uri gutekereza neza na vision cyangwa provision ufite ngo prophète Joshua afata amafaranga ndi kuguha oya kamera ngo ndi beka fasha umuntu ugerageje kunyereka ko abantu bagushaka se bakubona gute abantu banshaka so sinshaka abantu banshake ngenda bishakira yenge kobera ni ngewe uri hano yakugira ngo mbone uri gusufra shobora no kugenda ngagenda mu nyakabanda canganye na munara ubabaye uramubona just umuntu ukimuga utagira namabeki umuntu uri hariya uri kurira ukabona ko nyina arababaye ariko nabafite ibibazo bashobora kubishikiriza abanyamakuru bakabingira tugakora icyo bite investigate tukareba koko ibyo bari kuvuga ni ukuri kugira ngo prophète agire icyo abafasha bibiliya nakunze ko urimo kuyishingiraho cyane ikunda kuvuga ko nutanga no koko kwiburyo kwibumoso niko kabimenye bishobora kubaho ko ushobora gutanga wenda kabuti abantu ni bari bavuga ngo imana yakunze isi agatanga umwana we wikineke nago byanditswe sibirazwe none se kubera iki nago yamuhishe asante sana prophète